nasoje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneyeho akanya ko kwifuriza ikaze wewe wahisemo kubana natwe, nkwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira, akaba ari ryo shakiro ryonyine ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Mu karere ka Nyanza, inkuru mbi cyane irumvikanye ku muyobozi w'ikigo cy'ishuri nyuma y'ibintu bitandukanye byagiye bihumvikana muri aka karere. None ni inkuru mbi ihise yumvikana kuri umuyobozi w'ishuri. Bigendekeye gute uyu muyobozi w'ishuri mu karere ka Nyanza? Mbese uyu mugabo byagenze gute? Ubuyobozi bwaba butangaza iki kuri ibi byose? Ibi ni ibikubiye muri aya makuru twaguteguriye. Turagusaba ko ugumana natwe ukareba munsi kino kiganiro ahanditse jambo subscribe cyangwa sabone ugakandaho n'akazugera kahazwi ugakandaho, kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahorana nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema gutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Reka dufata akaruhuko gato, ubundi tuze tukuramburire iby'inkuru y'incamugongo yumvikanye ku muyobozi w'ishuri mu karere ka Nyanza. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira, akaba ari ryo shakiro ryonyine ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Dufashe kano kanya ngo dushimire cyane wowe uduteye inkunga ukareba munsi kino kiganiro ahanditse jambo subscribe cyangwa sabone ugakandaho n'akazugera kaje ukabara gakanzeho. Mu by'ukuri uri umuntu w'umugabo cyane, ndetse rwose turagushimiye. Ariko nawe dusura ari ubwa mbere wareba munsi kino kiganiro ahanditse jambo subscribe cyangwa sabone ugakandaho n'akazugera kahazwi ukagakandaho, kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kukutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Mu karere ka Nyanza, umuyobozi w'ishuri ukekwaho ubujura ndetse no kunyereza ibiribwa by'abanyeshuri, kuri ubu inkuru mbi imuvuzweho nuko uyu muyobozi w'ishuri ibi bintu yakoze bimukozeho cyangwa se bimukoze mu nda, bikamuvana ku cyo we yitaga ko ari kizima. Mbese niki uyu muyobozi yitaga ko ari kizima? Mbese kuki bimukoze mu nda? Ibi byaba bisobanurwa bite n'ubuyobozi bw'aka karere? Umuyobozi w'ishuri ryo mu karere ka Nyanza kuri ubu ngubu yamaze kwirukanwa burundu mu kazi kubera gucunga nabi umutungo wa leta, harimo ibi byaha yagiye akora mu bihe bigiye bitandukanye. Mu mpera z'ukwezi kwa Nzeri 2023 nibwo twabagejejeho inkuru y'umuyobozi w'urwunge rw'amashuri rwa Gati, Groupe Scolaire Gati, iherereye mu kagari ka Gati ni mu murenge wa Muyiraho mu karere ka Nyanza. Uyu muyobozi tubatangariza iby'iyi nkuru yari yagaritswe by'agateganyo mu kazi akekwaho kunyereza ibishyimbo byari byaragenewe kuba ari ibiryo by'abanyeshuri, aho ubuyobozi bwari bwasinye yuko byinjiye, ariko nyamara igenzura ryakorwa bikaza gusangwa yuko ibi biribwa bitari byigeze byinjira. Icyo gihe uwari watanze amakuru yavuze yuko ibyo bishyimbo byari byinshi kuko byabarirwaga hagati y'ibiro 300 n'ibiro 350. Kuri iyi nshuro ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza bwemeza yuko bwagenzuye busa gusanga uriya muyobozi witwa Magnifique Jean Damascene hakwiriye gufatwa icyemezo cyo kumwirukana burundu mu kazi, ngo kuko umuntu w'umuyobozi w'ishuri adakwiriye gukora ibyaha nk'ibi by'ubugegera no gukora ibintu abantu batatekerezaga, cyane yuko aba ari umuntu w'umwizerwa. Ariko iyo atangiye kuzana ibintu by'ubujura, ikigomba gukurikira ni ugufatirwa umwanzuro nk'uyu akavanwa mu bantu kuko aba atakiri umuntu wo kwizerwa. Umuyobozi w'akarere ka Nyanza Ntazinda Erasme yabwiye itangazamakuru ko basanze ibyo yavuzweho byose ari byo, ariko kandi akaba yirukaniwe gucunga nabi uyu mutungo wa leta. Jean Damascene Magnifique yari amaze iminsi mu bihano by'amezi 3 adakora, yemwe akaba atanahembwaga. Ibi bihano bikaba bisanzwe bigenerwa umukozi wa leta uwo ari we wese waketsweho amakosa mu kazi. None igihe cyo kubisoza, nuko yongeye cyo gusoza ibyo bihano, hasanzwe iperereza yakorwagaho ryari impamo
none ese ahabwa ibaruwa imwirukana burundu mu kazi, ndetse kuri ubu akaba yinjiye mu mubare w'abashomeri bagomba kuba bari ku isoko ry'umurimo. Ubwo twagerageza kuvugisha uyu mugabo ngo tumubaze ibyerekeye iki kibazo, ntago byigeze bidukundira, cyane yuko ubushize ubwo twavuganaga yari yatangaje yuko koko iyi baruwa imuhagarika by'amezi atatu yari yayihawe. Gusa kuri inshuro tugerageza kumuhamagara byo ntago byadukundiye, ariko ikintu cyabayeho nuko uyu mugabo yaba yarangije kwirukanwa mu kazi bya burundu. Uyu mugabo yayoboye urwunge rw'amashuri rwa groupe scolaire rwa Bicuma ruri mu murenge wa Rwabicuma ni mu karere ka Nyanza, naho ariko uyu yaje kuhavanwa kubera kutumvikana nabo yayoboraga, akajyanwa ku rwunge rw'amashuri rwa Nkomane ruherereye muri groupe scolaire cyangwa se aza kuyobora urwunge rw'amashuri rwitwa Nkomero duherereye mu murenge wa Mukingo naho ni mu karere ka Nyanza. Aha naho uyu mugabo yaje kuhavanwa kubera kurwana inkundura n'umukontabure waho, kuko yashakaga kwiba ariko uyu mukontabure akajya amubera ibamba. Avuye aha rero nibwo yaje kujyanwa kuri groupe scolaire gati ari naho yayoboraga kugeza ubu, aho yikoreragamo agakora ibyo ashaka byose. Nyuma rero nibwo yaje kugubwa gitumo bigakekwa yuko uyu mugabo yaba ari kwiba ibishyimbo. Ubwo byakekwaga abatangaga amakuru bavuze yuko ngo yibye ibiro hagati ya 350 n'ibiro 300 akabinyerera cyangwa se akabinyereza agasinya yuko byinjiye, nyamara ibi bitigeze byinjira mu bubiko, maze ubwo yakorwagaho iperereza akaba yaraje guhagarikwa mu gihe kingana n'amezi atatu. Aya mezi atatu akaba ariyo itegeko riteganya ku mukozi wa leta urimo ukekwaho ibyaha cyangwa se wakoze amakosa mu rwego rw'akazi ahabwa ibi bihano by'amezi atatu adahemberwa. Ariko iyo ibi bihano cyangwa se iriperereza rigukorwaho rirangiye bagasanga arengana, itegeko riteganya yuko uyu mukozi ahembwa aya mezi yose ahagaritswe. Gusa kuri uyu siko byaje kugenda, kuko baje gusanga ari ruharwa igihano kigahita kimuhama, niko guhita yandikirwa ibaruwa yirukanwa burundu akekwaho kunyereza ibi bishyimbo by'abanyeshuri. Ni kenshi mu bigo bitandukanye ndetse mu bice bitandukanye by'igihugu hagiye humvikana inkuru nk'izi z'abayobozi barangwa n'inda mbi, ariko ku mugani w'umunyarwanda inda nini tuyime amayira. Ibi ni byo byaje gukora kuri iki gisambo maze bikaza kurangira abuze umugati by'iteka. Iyi ni Kigali News, ukomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru gize mu Rwanda. Dutera inkunga uyu munsi uremuse kino kiganiro, handitse sabone cyangwa subscribe kandeho n'akazugera kahazuga kandeho kugira ngo wemeze ku byiteka byose uzahorana natwe, ko ndetse uzahorana nimero ya mbere mu kubona ibiganiro n'amakuru tudahumeka kutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza kandi muhahe muronke.